ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe uragikuri haraha hano handitse Ezekiel yaba hano handitse Ezekiel cyo 7 rimwe kugera kuri 27 urareba hariya katwerekezeho kamera hariya handitseho Timoteyo wa mbere ibice bitatu umurongo wa 5 kugera 16 Yusubi yaho imbere ubona handitse Zaburi ibice 111 umurongo wa 9 n'uwa 10 wamanuka hasi ukabona handitse Imigani ibice 29 umurongo wa mbere noneho igihe hakurya ugenda ubona ibindi bintu bihanditse reba nk'ariya haranditse ariko handitse handitse abantu abantu ariko ntiwamenya ibindi biri hasi kuko ni kure yacu urabona ko hari abantu benshi bagiye bandika ariko biterwa n'uko reba hariya ku rutare rwose haranditse byose biterwa n'uko umuntu turagerayo turebe yaje umutima w'umeze kuko ubu nanjye ushobora kumbaza nkakubwira ibyo nakwandika nawe umuntu yakubaza ukamubwira ibyo yakwandika urumva ibyo bintu byose bitandukanye niyo mpamvu mu bivuga ko umuntu ari ikinege ku mana ahubwo kuri ikinege ku mana bishatse gusobanura iki kuba ikinege ku mana bivuga ko umuntu wese niwe n'imana nta muntu ubera ahundi ku mana kandi noneho imana ntiyagufata nkanjye ni ukuvuga ngo umuntu wese imana urabona hariya hasi abo ngabo nabumva barimo basenga wabonye kugira ngo urutare urutangire hariya hasi uruzamuke urugeze hariya ageze uri kubibona yes ongera noneho usubiremo muri iri jambo umuntu yanditse ahangaha kuri uru rutare yaranditse ngo umwana upfapfana atera se agahinda kandi akabera nyina ikirumbo ntitusobanura mu minota umunota umwe wonyine kuko abadukurikiye bose ntabwo ariko bazi ibintu bijyanye n'imvugo zo mu mwuka umunota umwe wonyine ndashaka kuvuga iki uri umubyeyi ukabyara umwana ntashobotse umwana adashobotse birakubabaza kandi na mama w'uwo mwana nawe ahorana intimba kandi imana ni umubyeyi wacu twese abari mu isi ni ukuvuga ngo umuntu udashaka kuva mu byaha bera imana ikiri avuga ngo Ezekiyeli 16:15 ariko wiringiye ubwiza bwawe maze usambana ubitewe no kogezwa kwawe wiringiye ubwiza bwawe usambana ubitewe no kogezwa kwawe bakunzi bakunda ubwenge TV ntimuboneye twatereye imisozi rero abantu benshi iyo batunze kamera ahita atekereza ngo bagiye kuncuruza twebwe twiyemeje gukora ivugabutumwa si ngombwa yuko uretse ko munatureba muri benshi ariko si yo target yo kugira ngo tugire views ongera dusomere Ezekiel 16:15 uyu munsi wa none ntujye kure ukuba akabero tugutambagize uburyo ikimana ikorera mu bantu yiremeye buzuye umwuka wera w'imana basizwe amavuta menshi yo mu ihembe bakandika nk'ahangaha wowe ukagira ngo ni ikiganza cy'umuntu ari ikimana ongera usome aravuga ngo ariko wiringiye ubwiza bwawe maze usambana ubitewe no kogezwa kwawe ubusambanyi bwawe ubuha abahisi bose uba uwabo tubijyanye mu buryo bw'umwuka urasangamwo icya kugira urumuri rukava mu byumba tubizanye mu buryo bw'umubiri abantu bashize kandi bashize sibyo se cyane ni koko iri jambo ntirisobanutse harasobanura ubundi twariha kere kutumva ikinyarwanda yego umuntu ubwiza bwe bwaramwogeje bimutera gukora ibyaha yego
kandi imana yanga ubusambanyi kuko ari cya gikorerwa mu mubiri imbere mu mubiri imbere ariko uru rugendo abona rw'umugisha urugendo twakoze n'urw'umugisha namwe ntimube kure kugira ngo tubereke bwera mvura kuko ibihakorerwa ni ibiki harya abantu basebye umurimo w'imana bitewe n'umuntu umwe yaje ari ibandi bitewe n'umuntu umwe yaje ari umusambanyi bakamufatira muri ubwo butayu bagahita batekereza ko aribyo bihakorerwa ko abantu bose bajyayo ariyo tage ntabwo ariyo tage ariko hari n'abaza baje gushaka imana baje gushaka imana ok reka tugomeze dutambuke Umurima w'Imana ureze n'igihe cyo kusarura abasaruzi muze vuba gusarura ibisarurwa umurima w'Imana ureze n'igihe cyo kusarura abasaruzi muze vuba gusarura ibisarurwa Yesu Yesu turakwinginga wohereza abakozi bawe baturanye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami Yesu Yesu turakwinginga wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami ubazindure kare cyane kandi abandi mu gicamunsi no mu gihe cy'umugoroba Yesu bahamagare ubazindure kare cyane kandi abandi mu gicamunsi no mu gihe cy'umugoroba Yesu bahamagare bo Yesu Yesu turakwinginga wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami Yesu Yesu turakwinginga wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami urahamagarwa urahamagawe mukristo genda vuba udakererwa kandi amaso yawe ku mwami Yesu aza vuba urahamagawe mukristo genda vuba udakererwa kandi ubura amaso yawe ku mwami Yesu aza vuba Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa babigushyikirize mwami muze mwe
wako duke dukore ruwaducunguye asigaye umwanya muto kaza kutugorore muze muze mwese duhaguru duke dukore ruwaducunguye asigaye umwanya muto kaza kutugorore Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe we basaranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe basaranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa yewe urahamaga we mukristo genda vuba udakererwa kandi uhure amaso yawe kuva mwami Yesu aza vuba urahamaga we mukristo genda vuba udakererwa kandi uhure amaso yawe kuva mwami Yesu aza vuba Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa muze muze mwese duhaguruke dukore ruwaducunguye hasigaye umwanya muto akaza kutugororera muze muze mwese duhaguruke dukore ruwaducunguye hasigaye umwanya muto akaza kutugororera Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa Yesu Yesu turakwinginze wohereza abakozi bawe bateranye ibyo bisarurwa bigushyikirize mwa